azaruhira ubusa bazagusiga uhagaze, abakubwira nabi bazaruhira ubusa bazagusiga uhagaze, abagutega iminsi bazaruhira ubusa bazagusiga uhagaze, abagucukurira inzobo bazaruhira ubusa bazagusiga uhagaze, abakubwira ngo uzapfa nabi bazaruhira ubusa bazagusiga uhagaze, abo banzi bawe bazaruhira ubusa bazagusiga uhagaze. Shalom shalom, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umucunguzi wacu. Mwebwe mwabahisemo ukwizera gukiza TV, mugakora subscribe ku kwizera gukiza TV, Imana ibahereze umugisha. Ni mwene so Evangeliste Anastase ubana namwe aha ku kwizera gukiza TV umunsi ku munsi mu biganiro bitandukanye. Ndabashimiye cyane. Nawe utarakanda subscribe, ukaba utarayikora ku kwizera gukiza TV, we kugenda udakoze subscribe, kandi kande kuri like, kore share kugira ngo ibi biganiro by'ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza bujye bugera ku bantu bo hirya no hino batandukanye, haba abari muri Afurika, abari muri Amerika, Oceania, Aziya n'Uburayi bwose. Uzaba ugize neza nusangiza bagenzi bawe ibi biganiro byacu. Imana iguhereze umugisha. Agati kateretswe n'Imana ndigahungabanywa n'umuyaga, kandi inkware nyabugingo irishiriza mu itongo ry'uwayihigaga. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Nguko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka agosa abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose. Imana ishimwe. Imana irinda abantu bayo, Imana igendana n'abantu bayo. Yabwiye Kuro Yesaya 45 umurongo wa mbere ngo umva uko Uwiteka avuganye nawe, uwo mfashe ukuboko kandi ngamukomeje. Ngiye kukujya imbere ahataringaniye mbaringanize, ngiye gukenyuruza abami kugira ngo ngukenyeze, inzugi z'imiringa nzazifungura, kandi n'ibirindizo by'ibyuma nzabicagaguramo kabiri. Iyo Uwiteka ari mu ruhande rwawe, iyo Uwiteka agufiteho umugambi, nta muntu n'umwe ushobora kugira icyo agutwara. Waca mu bibazo, waca mu ntambara, waca mu bukene, waca mu bushomeri, wamara igihe kinini, ariko iyo Uwiteka muri kumwe mu rugendo ntacyo ushobora kuba. Yabwiye Isirayeli arabwira ngo nuca no mu mazi, amazi ntabwo azagutembana. Bageze mu nyanja itukura, ariko nta na rimwe yigeze buzurana, ahubwo Imana yiciyemo kabiri. Bagera kuri Yorodani yari yuzuye, barambuka. Imana yagendaga igendana nabo uko bwije n'uko bukeye. Kandi ngo nuca no mu muriro, ntabwo umuriro uzagutwika. Saduraka na Meshake na Abedenego mu itanura ry'umuriro babashyizemo. Umwami Nebukadinezari yafashe umuriro kubera ko banze gupfukamira Bali, barakongeza umuriro, itanura ry'umuriro inshuro zigera kuri 7 babashyiramo. Maze bakimara kubashyiramo ngo hagararamo, ngo bari bazi yuko bagiye gushya, ariko umwami agiye kureba
abona harimo umuntu wa kane, avuga ngo mbese ko harimo undi muntu wa kane, twashyizemo batatu none harimo undi muntu wa kane, uyu we yaturutse hehe? Imana ishimwe. Imana irinda abantu bayo. Bafashe intare barazisongesha, zimara iminsi 3 zitarya, barangije afata Daniyeli bamushyiramo. Bamaze kumushyiramo barafunga, bari bazi ko intare zamuriye. Ngo nuko umwami araza ajya kuruguruka mu gitondo, arahamagara ngo mbe Daniyeli, ese Imana yawe yakurinze? Daniyeli aravuga ngo mwami, Imana yabuzwa n'iki kundinda? Sinayicumuyeho. Haleluya. Narayivuze mu bihe bikomeye, nanze kuyihakana, yabuzwa n'iki kundinda? Kandi nawe umenye mwami, sinigeze ngucumuraho. Imana ishimwe. Agati kateretswe n'Imana ntabwo gahungabanywa n'umuyaga. Imana ishimwe. Upfa kuba wowe wiringiye Uwiteka, upfa kuba wizeye Uwiteka, weri kwita ku bagusuzugura, weri kwita ku baguca intege, weri kwita ku magambo bakuvuga, ku bitutsi bagutuka, ibyo bagusebya. Upfa kuba uri mu mugambi w'Imana. Imana igirinda abantu bayo mu buryo bwa systeme. Iyo uri mu mugambi w'Imana, Imana irakurinda mu buryo bwa systeme. Imana ishimwe. Kandi mu gihe wowe utazi na babandi batazi, Imana ijya yiyerekana ku buzima bwawe. Imana ikitamurura. Imana ishimwe. Kukirengarenga, izuba rirenga, Imana ijya yitamurura. We kugira ubwoba rero, we gutinya, we kumva wihebye, we kuvuga ngo se Mana nanjye Imana iranzi, ese Mana nanjye Imana yanyibuka. Imana igufiteho umugambi nshuti. Imana ikwitayeho. Imana iragukunda. Ubuzima ubwo ari bwo bwose waba urimo, birashoboka ko uri mu buzima bwo mu muhanda, udafite aho kuba, udafite aho kurara, ariko Imana irakuzi. Haleluya. Nubwo igiti cyatemwa, iyo kimaze kumva amazi, kuko cyatewe n'Imana, abantu birashoboka ko bagifata bakagitema, ariko iyo kimaze kumva amazi, cya giti kirongera kigashibuka, kikongera kikamera neza. Ngiki giti mureba kikagira amababi y'ibitonomi. Imana ishimwe. Kandi iki giti kirongera kikera imbuto zacyo. Imana ishimwe. Umva, bagutema rwose, bakaza bagatema bakarimbura bagakuraho, ariko iki giti nikimara kumva amazi kizongera kigire amababi yacyo. Haleluya. Amashami azongera azeho, iki giti kizongera gitohe nguko mubona iki giti gitoshye, nikirangiza kigire amababi y'ibitonome, cyongere cyera imbuto. Nuko bimeze. Birashoboka ko wari ufite abantu, wari ufite inshuti, ariko igihe kiragera bitewe n'ubuzima bubi bwahindutse, babantu urabashaka urababura, za nshuti ziragenda, umugabo araguta, umugore arigendera gutana abana, umugabo agutana abana, agusiga mu nzu y'ubukode. Ariko reka ngubwire, kuko wasenze Imana, kuko uri mu mugambi w'Imana, reka ngubwire, Uwiteka azakugarukaho. Ngo amajwi y'amazi menshi, ngo umuraba mu nyanja, ngo Uwiteka ibyo byose abigize ute? Abirusha amaboko. Kandi ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, Uwiteka arahagurutse, aje gushyira mu mahoro uwo bacurira inkoni. Izera Imana, iringira Imana mu bikugerageza byose, mu ntambara uri gucamo zose, wowe komeza wizere Imana, komeza utumbire ku musaraba. Haleluya. Komeza urangamira ijuru. Dawidi yaravuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye, ngo sinzakena. Haleluya. Uwiteka niwe mwungeri wanjye. Uwiteka kubera umwungeri, ngo andyamisha mu cyanya cy'ibyatsi bubisi. Haleluya. Andyamisha mu cyanya cy'ibyatsi bibisi, asubiza intege mu bugingo bwanjye. Kubwo gukiranuka, kubw'izina rye nibyo anyoboresha. Haleluya. Kandi inshyimbo ye n'inkoni ye nibyo bimpumuriza. Imana igira inshyimbo. Iyi nshyimbo ni iki? Ni inkoni nini yo gukubita ibibazo, ibigeragezo, ya yindi, kuko ibibazo n'ibigeragezo n'izo ntambara Satani akugabaho biba biri mu bwoko bwinshi butandukanye, kandi biba bifite uburemere butandukanye, ariko hari ibyo biba ngombwa ko Imana izana inshyimbo.
Haleluya. Hari igihe Imana izana inshyimbo, haleluya, Imana igakubita, Imana igakubita, Imana igakubita. Imana ishimwe, Imana ikurwanirire rero, Imana yakurwanirira, haleluya, ngo mu gitondo iritamurura, mu kirengarenga Imana ijya iboneka, habura n'undi munota Imana ijya iboneka, na nyuma ya zeru Imana ijya iboneka. Nta saha n'imwe Imana itagukirizamo, nta n'ahantu na hamwe Imana itagusanga, nta n'ubuzima waba urimo Imana itabasha guhindura, haleluya, nta ndwara waba urwaye Imana itabasha kugukiza. Situwasiyo iyo ari yo yose, urugamba waba urimo urarwana rwose, Imana ipfa kuba igufiteho umugambi. Imana iyije ibije, haleluya. Yabwiye rero ngo njyewe ubwanjye nzabyikorera, njyewe ubwanjye nzabyikorera, nta kizatuma izina ryanjye ritukwa, kandi icyubahiro cyanjye sinzagihereza undi. Hari igihe biba ngombwa ko Imana ibyikorera. Humura rero, Imana izabyikorera. Byananiwe abantu, byarakunaniye, imiryango byarayinaniye, ariko Imana yawe izabyikorera, kuko Imana ni inyamaboko. Yizere, yiringire, Imana ntizagutererana. Shalom, shalom.